shobora kuri umwe mu bibaza ese ni gute nagiye inzu nziza isa neza imbere n'inyuma ku buryo abansura yaba ari abavandimwe ndetse n'abaturanyi n'inshuti batangazwa n'ubwiza bw'inzu yanjye. Yagiye nkubwiye muri iki gihe ikintu bita irangi ni ikintu gikomeye cyane. Irangi ryiza rituma inzu nayo isa neza. N'ahandi nakurangira ni mu ruganda bita Betapaint. Betapaint ni uruganda rwa Made in Rwanda, rukora amarangi Made in Rwanda. Ahari hose mu gihugu babasha kukugezaho amarangi meza. Aya marangi bakora atandukanye, harimo Budget Margin, Venue Sur, Weatherguard, Gros & Mer, Tiner, Homemaster, Good Glue, Vanish na Automatic Paints ndetse n'ayandi menshi cyane. Ndimo kwa bushaka ndetse n'ibikoresho by'ubwubatsi, bahamagare bagufashe kuri izi nimero ngiye kukubwira. Ni 0788 42 1996 cyangwa 0786 15 92 066. Tusubiremo neza, ni 0788 42 1996 cyangwa 0786 15 92 066. Bahamagare bakore free delivery kandi ku giciro cyiza. Reka mfata akanya gushimire cyane uwo dukurikiye. Iyi ngiyi ni BOPC TV. Uyu munsi abanyarwanda benshi barava mu gihugu cy'u Rwanda berekeza muri Leta Zunze za Amerika kujya guturayo, kwigayo cyangwa se n'izindi mpamvu. Akenshi iyo ari abakirisitu iyo bagezeyo birabagora kubasha kumanajinga bwa bukirisitu bwabo kubera isi baba bamaze kwinjiramo itandukanye n'aho bari bari. Suko isi yahindutse ahubwo ni agace bajyamo kakamera nk'aho ari iyindi si binjiyemo bitewe n'ukuntu ifite ibintu bigiye bitandukanye n'aho bari bari. Kwimanajinga bikabagora ndetse no kubyihanganira, akenshi bakagenda bafata imico igiye itandukanye yaho, yaba ari imyambarire, yaba ari imivugire ndetse n'imigendere. Ibyinshi bitabinduka bikamira nka rwa ruvu ruvana mbwa ruri wajyanira ugafata ibara ryabugiye. Aha ngaha rero siko Dr. Antoine Rutayisire we abibona nyuma y'uko yaje kubiganiriza abakirisitu bo muri Leta Zunze za Amerika, abasaba gusubiza amaso inyuma bakamenya aho baturutse ndetse bakamenya guhanga amaso ku bifite umumaro bakareka guhanga amaso ibidafite umumaro. Ibi ngibi yari yabigarutse mu gitaramo cyabereyeho cyateguwe n'Abanyarwanda cyari muri Leta Zunze za Amerika muri Leta ya Maine. Aha ngaha ni ibintu yabaganirije abaganiriza abwira ukuntu abakirisitu muri iyi minsi atari ingabo, we yabagiranyije haroko defense. Aha ngaha akaba yaravuze yuko ingabo zaba zifite inshingano zo kurinda igihugu zikanakirwanira. Aha ngaha abakirisitu benshi ngo batinye kuba ingabo, ahubwo bibera ngo roko defense. Akaba yarakomeje avuga yuko Imana itureba ikavuga ko ishaka ingabo, ariko ikibazo ngo dufite abakirisitu twatoje kuba ingabo ariko bo ntabwo bashaka kuba ingabo. Urugero gakunda gukoresha ngo abakirisitu benshi bameze nk'abaroko defense banga kuba ingabo, badashaka gufata umwanya ngo barwane barwanire igihugu cyabo. Nibyo Rutayisire yagaragazaga hano, yagaje ko Yesu afite imitekerereze nk'imiyoborere y'ubwami yo gushyiramo abantu, bityo asaba buri wese kuba umucyo nk'uko bikwiye kugira ngo babere umucyo iyi si dutuyemo. Yaba ati iyo usize umunyu mu mazi uhita ubyumva, niyo usize mu biryo nabwo ntabwo uhendahenda ngo uryoheshe ibiryo. Ikibazo rero ngo dufite muri iyi minsi nuko turebera isi ikabara tuyireba, kandi umunyu ukwiye kurinda ibintu ngo ntibibore, ikijima duhari kandi umucyo wirukana umwijima. Ubundi kuva ryari umwijima wamize umucyo, cyangwa natwe twarazimye dusigara turirimba ko turi umucyo kandi nyamara twaramaze kuba umwijima tutabizi? Umwanzi yaramaze kutwinjirira, yavuze ko imbaraga zo gusaba imbabazi no kuzitanga ari intwaro ikomeye yo kubanisha abantu ndetse no kubahuza. Asaba Abanyarwanda bo mu mahanga guhuza muri byose ndetse no gusabana imbabazi mu gihe
habayeho guhemukirana ikintu gikomeye cyane. Iyo mico iranga abakristu barimo kwihanganira no kubabarirana, njya kwikubiriranga abakristu uyu munsi kujyana imbabazi, habayemo akabazo bagasabana imbabazi ko guhemuka bishobora kubaho mu gihe biri ngombwa ko urese ahemukira undi, ariko no bikaba byiza mu gihe yamuhemukiye akamusaba n'imbabazi bakiyunga nk'abakristu. Byabibabaje cyane yuko abakristu babirana ibijyana n'ikibazo, hanyuma bakajya kwitabaza inkiko basize abavandimwe n'abashiki babo bene data bakabahuje. Uyu munsi rero nitujyaga kwitabazaho niba abakristu bameze nk'abarokwe defensi badashaka kuba ingabo ngo barwanirire igihugu cy'ubwami mu gihe Imana ishaka ko tuba nk'ingabo. Aya ni amagambo akomeye cyane. Reka mbashimire cyane mwadukurikiye. Iyi ngiyi ni BBC TV. Reka duhe mu kiganiro cy'ubutaha.